Wa'alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabaza kububama begezayo ingofero cyangwa se ibiremba bagambiriye gusujuda hasi. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Ubusanzwe iyo umuntu agiye kubama yubama uko yari ameze, niba yari yambaye ingofero igeze aho yubamira cyangwa se umwitero ugeze aho yubamira cyangwa ikindi kigeze aho yubamira, icyo gihe abagomba kucyubamaho atacyegejeyo ngo kugira ngo yubame hasi. Kubera ko icyo yakubamaho cyose naho yakubama hose, aho ngaho nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yarahatuziruriye kuri ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, aho intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama mu myihariko yahawe yavuze ngo waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, kandi nahawe isi kuba isukuye kandi naho gusengerwa. N'isi n'ibiyigize n'ibirimo bipfa kuba bifite isuku kandi bidafite umwanda. Naho kuba umuntu yahitamo gushyira uburanga bwe ku itapi gusa adahisemo ingofero yambaye, cyangwa se agahitamo sima akegezayo itapi, ibingibi aramutse ari ikindi arimo gutinya nk'ivumbi n'urugero, cyangwa se kuba ashidikanya kuri kiriya kiri hariya akacyegezayo kugira ngo ajye aho yizeye neza ibyo ngibyo ntacyo bitwaye. Naho aramutse yizeye ko isengesho rye kugira ngo ryemerwe ari uko ashyira uburanga hasi, cyangwa se akumva ko harimo umwihariko runaka mu kubama hasi urenze uwo kubama ku ngofero yambaye, ibyo ngibyo byaba ntaho bikomoka mu idini yacu. Kuko n'imvugo za bamwe mu biyitirira Uwisilamu zigaragaza ko intumwa y'Imana yavuze ko umuntu yubama ku kitaribwa cyangwa se ngo cyambarwe, izo ni imvugo z'impimbano zidafite inkomoko mu idini ya Isilamu. Bityo umuntu iyo yambaye ingofero ayubamaho, ariko aramutse yonda urugero yanga ko iza kwandura akayegezaho kubw'iyo mpamvu, ibyo ngibyo byareberwa mu muryango wabyo, ariko byaba byiza ko ayegezayo mbere y'uko ajya kubama kugira ngo ataza gutera urujijo abamureba. Wallahu a'lam.